Abafana ba Rayon Sport nibo ndi kubwira, mwegere hano turebe. Muri Rayon Sport harimo inkuru nziza, ariko ubu mutari mumenyereye. Aha ni amakuru meza cyane tugiye kureba hamwe, ariko ararushaho gukomeza derby. Rayon Sport yiteguye derby mu buryo butigeze bubaho. Rayon Sport iyi derby, ibintu ugiye kubabwira nibwo bwa mbere aha Rayon Sport igiye kuba yabigeragezaho kabisa. Rayon Sport yakoze ibintu bikomeye cyane kabisa, aho yikojeje mu gihugu cya Tanzania kabisa. Yakoze ibintu bikomeye. Rayon Sport irashaka gukaza derby, ariko umufana wa Rayon Sport kabisa wese ugeze kuri iyi video akaba akireba gutya, izi nkuru tukaba tugiye kuzigendanamo neza. Kandi like, share, umena comment, ubume support nyine, nanjye mbone ko mfite ngire mentalité yo ku rwego hejuru, technique no commentaire izamuke. Amakuru ari muri Rayon ateye gutya rero. Rayon Sport nyuma yuko irimo iritwara neza mu mikino 8 ishize, ipininga imikino yayo neza kabisa, Rayon Sport mu rwego rwo kwitegura derby neza kabisa, ikaba yanayitwaramo neza. Rayon Sport aho niho yikojeje mu gihugu cya Tanzania, bakuzanira kontineri cyangwa se vuvuzela nyinshi cyane. Ziriya vuvuzela ntoya abafana ba APR FC bakoresheje kuri ekipe ya Azam ndetse no kuri Pyramide, Rayon Sport yamanuye amakontineri ya ziriya vuvuzela. Ndagira ngo mbabwire ngo iyi derby irakomeye cyane, kuko Rayon Sport nayo uburyo yabikomeje iri kwitegura umukino ku buryo mana y'isi nijoro. Rayon Sport yazanye amakontineri, stade muzajya mwumva APR FC mu gice kimwe baduhira, ikindi Rayon Sport nayo iduhira. Aha wumva ko kabisa ari icyo bita derby. Iyi ni classique yo mu Rwanda kabisa. Ndagira ngo mbwire ngo Rayon Sport nta makuru yacicikanye ku munsi w'ejo avuga ko Rayon Sport kabisa ikoje Tanzania izana icyo bita vuvuzela kabisa, ngo yiteguye derby ku rwego rukomeye cyane. Ariko ko nabibabwiye, subscribe wowe muri yo irakenewe.